Dore imari yeyeyeyeyeye, ba bantu bakunda ibibanza binini cyane biri muri site. Dore ikibanza cyiza cyane gifite ubuso 530 na 535, gifite ubuso 535. Ngiki kiva hano kikagenda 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 kikagera hariya kuri turiya tuzu, kikamanuka aha hose ni muri site rwose. Gifite n'icyangombwa cyaho, bishyuye ibikorwa remezo, kiri hano Karembure. Miliyoni 25, miliyoni 25, ubuso 535, 535 rwose sinibeshye. Kuri miliyoni 25 ni imari rwose. Dore ngaha kuri sitasiyo ya hasi haragaragara. Iyo uriye ureba haruguru kuri kaburimbo rwose, kuri sitasiyo ya hasi, dore ikibanza, dore n'iki ngiki. Miliyoni 25 zifite aze yihahire, ni imari rwose yigendera.